twongeye kubasuhuza mwese inshuti bakunzi ba radiyo urumuri ndetse namwe bakunzi ba RECP info, ikaze muri iki kiganiro twabateguriye ku buhamya bw'uwakoze mu nzego zishinzwe gutanga ubutabera mu Rwanda, akaba aduha ishusho ngari yabwo. Uwo ni André Kazigaba. Mu mirimo yakoze harimo kuba umuhesha w'inkiko kuva mu mwaka wa 2007 kugeza mu mwaka wa 2016. André Kazigaba, uraho neza? Muraho neza muri Ndabi, ndabashimije, nishimiye ko yego ndakumva. Ndagushimiye cyane aka kanya uduhaye kugira ngo tuganire. Nge navuga ko ari ubuhamya ugiye kuduha. Mvuze uriwe muri make cyane. None reka nkureke rwose ufate nk'iminota 2 wibwira abadukurikira. Urakoze muri Ndahabi, ni minota 2 ni myinshi burya. Wamaze kubivuga. Nitwa Kazigaba André, nakoze mu nzego z'ubutabera bw'u Rwanda, nakoze nk'umuhesha w'inkiko w'umwuga, ku buryo rero nishimiye kugirana namwe ikiganiro, kandi ndasuhuza n'abanyarwanda bose batwumva, baba bari mu Rwanda n'abari mu gihugu. Ibitekerezo ndi butange n'ibisobanuro ndi butange n'ibyanjye, ndavuga ibyo nahagazeho, ndavuga ibyo nzi, ntabwo mvuga ibyo nabwiwe cyangwa ibyo numvise, ndavuga ibyo nzi nahagazeho. Inzego z'ubutabera zibereyeho kurenganura abazigana. Ubutabera ni inkingi y'imibereho iha buri wese kumva atekanye, bukamuha kumva ko afite uburenganzira bwa muntu, ndetse bugatuma na buri muntu yiyumvisha ko agomba kubahiriza uburenganzira bwa mugenzi we. André Kazigaba, umukuru w'igihugu cy'u Rwanda, akunze kumvikana kenshi asobanura ko ubutegetsi bwe buri mu ba mbere ku isi mu kwitwara neza, mu kugeza ku baturage ibyo babutezeho. Dufate ingero nke, duhereye nk'urwo ku itariki ya 5 Kanama uyu mwaka, aho umwari umwe mu bo mu itorero yamubazaga impamvu ubutegetsi budashishikarira gukemura ibibazo by'abaturage. Reka twumve icyo yabisubijeho. Nitwa Kabarega Saha, nkaba ntorezwa mu ndirarugamba, nkaba mfite ikibazo kijyanye n'ikintu nagiye mbona cyane cyane kiri kuri hano mu Rwanda, kijyanye no gukemura ibibazo by'abaturage. Nkaba nshaka kubaza kuki ibibazo by'abaturage bikunda gutinda gukemurwa. Nkaba nshaka kubaza niki twebwe urubyiruko twakora kubera nkaba ibibazo hano bidakemurwa vuba. Nkaba nibaza niki kivuze kubera abayobozi barahari, rero nkaba nshaka kumenya impamvu nyine ibibazo bidakemurwa vuba. Nuko batanyuze mu itorero ariko ubu niho tubaganisha. Iyo muvuye mu itorero mukakora ibyo mukora, mukazajya mu mirimo yindi, ubwo muzafasha kurushaho kubyihutisha. Ariko ku buryo bundi nibyo hari ibibazo bidakemuka, ariko reka mvuga ibintu bibiri. Mu by'ukuri wenda sinzi niba bigufasha kumva neza. U Rwanda ni rumwe mu ba mbere ku isi rukemura ibibazo by'abaturage. Mu mwaka wa 2015 mu kiganiro n'abanyamakuru mu Rugwiro, tunumve Paul Kagame uko yasubije uwari umubajije niba mu by'ukuri yarakiriye akanasubiza umuryango wa Rwigara wamwandikiye umusaba kurenganurwa nyuma y'iyicwa rya Paul Rwigara. Murakoze nyakubahwa Perezida, nitwa Solange Umurerwa, ndi umunyamakuru wa KFM. Mu minsi ishize hari umunyemari wapfuye witwa Rwigara Paul. Umuryango wiwe ubandikira ibaruwa ngira ngo ubasaba ko ngo mwabafasha kugira ngo bahabashe gukorwa iperereza. Ndashaka kubabaza niba hari igisubizo mwarigeze mubaha. Twarakibahaye, babonanye na Minisitiri y'uyu mu President's Office, uwo muryango baje kubareba, baraje ariko babanje kujya kureba
RFI bareba kandi BBC ari ubwo ibintu byo mu Rwanda biragoranye nyine ntabwo nzi icyo banje kujya kureba muri BBC na RFI ariko RFI ushobora kuba yaranabibavugiye bataranagerayo kubera ko bakurikirana ibibazo bya hano cyane bakabyita inyito bashatse kurusha iyi iriyo ibyo nabyo niyo si tubamo ubwo dutwara ibintu uko bimeze ariko baje kureba minisitiri mu mwaka w'ibihumbi 2013 imbere y'urubyiruko Paul Kagame umukuru w'u Rwanda yemeje ko igihugu ayobora ari indashyikirwa mu kubahiriza uburenganzira bw'ikiremwa muntu na demokarasi. Reka tumwumve. Democracy, human rights, freedoms. Ibyo bakoresha methods bakoresha na standards bakoresha ntabwo zakwa applying hano mu Rwanda. Usibye gushinyagura kandi nabwo washatse kubikoresha ahubwo tuwarengeje igipimo. Space n'abagenosideri babona bakisangamo. What space is bigger than that? This political space that accommodates murderers, genociders. Space yiruta niyi niya hehe muzi muyimbwira. Kenshi iyo hasobanurwa imikorere y'inzego z'ubutabera habanza kwerekanwa ko hariho amategeko abereye rubanda, ko hari impuguke mu mategeko zibifitiye ubumenyi n'ububasha, ko inkiko zikora neza, imigendekere y'imanza mu buryo bukurikije amategeko. Mu Rwanda rw'ubu ndagira ngo nkubaze André Kazigaba, watwereka ishusho wowe ubwawe nk'umuntu wakoze kandi ukabona umunsi ku wundi muri iyi myaka isaga 10 kuva mu mwaka wa 2007 kugeza mu mwaka wa 2016, watubwira nk'ishusho wowe wakwerekana muri urwo rwego rw'ubutegetsi wabashije kwibonera umunsi ku munsi n'amaso yawe? André. Ndabashimiye muri ndahabi, nshimiye n'abandi bose batwumva. Uragira uti ishusho y'ubutabera mu Rwanda iwacu. Ishusho y'ubutabera bw'igihugu burya itangwa n'uburyo icyo gihugu kiyobowemo. Turabyumvikanaho rero twese ko igihugu cyacu ntabwo kiyobowe neza. Hari ihame mpuzamahanga ryo gutandukanya ubutegetsi bwa leta, ubutegetsi nshingamategeko, ubutegetsi nyubahirizategeko n'ubutegetsi bw'ubucamanza. Mu Rwanda ibyo ntabihaba, ntago ubutegetsi bwigenga nta nubwo bwuzuzanya, ahubwo hari abantu bajya badatekereza ko u Rwanda ngo ruyobowe gisirikare. Nta nubwo ruyobowe gisirikare, ahubwo nk'uko bamwe babitekereza ruyobowe kinyeshyamba. Hariyo hubahirizwa la loi de la jungle, icyo bita loi du plus fort. Loi du plus fort ni Paul Kagame na FPR. Ubwo utubahiriza amategeko arahari yanditse meza mu bitabo binini byiza yanditswe n'abahanga turabafite ndetse, ariko ntago ayo mategeko yubahirizwa uko abantu bayiga mu mashuri atandukanye. Hubahirizwa la loi du plus fort. Le plus fort rero ni umwami w'ishyamba nyine, ni Paul Kagame yarabivuze ejo bundi Gisagara ati intare yo yiryamiye ziba ziri hariya zirukanka zikagira ngo irasinzira ariko igishakiye igafata kamwe kakinovura. Mwashaka sababwira iki kindi kandi nuko bimeze. Abanyarwanda nta burenganzira bafite ku butabera. Abanyarwanda bambuwe uburenganzira kuko babanje kwamburwa isoko y'ubwo burenganzira. Bambuwe umutungo wabo, umutungo utimukanwa wabo, ubutaka waba amazu n'ibiburiho amazu. Bahabwa ibyangombwa byitwa ngo nugukodesha by'igihe kirekire, ubukode bw'igihe kirekire. Yaba inzu cyangwa isambu wishyura umusoro, wishyura ubukode, nyuma ukazishyura n'umusoro ku nyungu n'iyo nzu ikodeshwa. Nta muntu utunze ibintu byose bitunzwe na FPR na Kagame. Ariko reka tubanze tusobanukirwe neza André Kazigaba, kuko ibintu uvuze nyine bifite uburemere bukomeye.
ku bijyanye n'umutungo utimukanwa wari utanze urugero, navuga niba ari nk'ibibanza cyangwa umurima, wavugaga yuko bisa nk'aho bisigaye ari nko kubikodesha, umuntu atabyita ko ari ibye burundu gutyo. Ariko noneho ku bijyanye n'amazu yo n'ay'abantu, uyifite yarayiyubakiye iba ari iye, ntabwo yitwa yuko ari iya leta cyangwa undi uwo ari we wese. Ntabwo aribyo Jean Claude Murindahabi. Mu Rwanda nta muntu utunze umutungo we. Umuntu utunze umutungo we ufite titre de propriété, ngira ngo ubu ngubu bisigaye ku mitungo ya Église catholique, ariko baje no gushyiraho gahunda y'abanyarwanda bahunze kera bari bafite izo titres de propriété, bashyiraho imanza za gacaca z'impimbano kugira ngo iyo mitungo yabo nayo igende. Ni ukuvuga ngo buri munyarwanda wese, yaba inzu ya surwumwe, iyo bita surwumwe, yaba n'inzu ya un étage, ufite icyangombwa cy'ubukode cyangwa ngo ubukode bw'igihe kirekire cyangwa ubukode burambye, wishyura ubukode, nta umutungo n'uwa FPR, n'uwa leta ya FPR na Kagame. Nuko bimeze. Ibyo biri ku bibanza, ku mirima no ku mazu se biriho? Ndakubwiye ngo kuva ku mazu ya etage kugera no ku murima w'ibishyimbo cyangwa aho ucukura ingarane, ugomba kwishyura ufite icyangombwa cy'ubukode burambye, ntabwo ufite icyangombwa cy'umutungo. Niyo mpamvu buri mwaka umunyarwanda wese kugira ngo dusobanukirwe, n'inzu umuntu yiyubakiye naho yaba atari mu mwenda, nabwo bamuha icyangombwa cye kivuga yuko uwo mutungo utimukanwa witwa inzu, ko nawo ahawe icyangombwa kivuga yuko ari icy'ubukode. Niko byitwa se? Murindahabi Jean Claude, ni ukuri kwambaye ubusa. Nta munyarwanda ufite icyangombwa cyanditseho ngo umutungo we bwite, cyanditseho ngo umutungo, icyangombwa cy'ubukode bw'igihe kirekire. Ibyo niko bimeze ku mazu, ku masambu, ni ukuvuga ku mutungo utimukanwa wose. Uwo mutungo rero niwo wari isoko y'uburenganzira bw'umunyarwanda, niyo yari isoko y'uburenganzira bw'umuturage. Hanyuma murashaka ngo niba yambuwe isoko y'ubwo burenganzira, ubundi burenganzira afite n'ubuhe? Abanyarwanda basigaranye les obligations, non pas de droit, basigaranye inshingano gusa, kubahiriza amabwiriza aturutse aho bita ibukuru. Ntabwo ari amategeko banzu yashyire ku ruhande aranditse, nubwo ashingira nge kucyo nita ko atari n'itegeko nshinga, ahubwo ari agenda FPR na Perezida Kagame bihaye kuva ku itariki 24 z'ukwa 12 umwaka wa 2015, nibwo itegeko nshinga barishyize ku ruhande, bashyiraho agenda izagera mu 2030. Cyangwa nibwo hagiyeho itegeko nshinga rishya ryahinduwe cyangwa ryavuguruwe? Ntabwo nge ngita itegeko nshinga kuko ntiyari yemerewe kurikoraho. Nicyo yazaniye bariya ba Uwiringiyimana Evode, nicyo yashakiye n'abo banyamategeko bandi bamukorera agenda. Itegeko nshinga ntiyari yemewe kurikoraho, ni nacyo nyakubahwa Minisitiri Karugarama yazize, arishyira ku ruhande, ashyiraho agenda. Nge nyifata nka agenda yiyandikiye arakuporora gusa, izamugeza igihe kingana kuriya mu 2030. Nyuma yaho ntawe. André Kazigaba, icyo gihe nawe wari uri mu Rwanda, kuko mu mwaka wa 2016 nibwo wahagaritse imirimo wakoraga uyikorera mu Rwanda. Ubundi wowe ukurikije uko wabibonaga n'impumeko yari mu banyarwanda mwabaga muvugana, biriya bintu wumvaga babibona bate? Ese koko bararitoye kugeza kuri za 90 na kangahe nk'uko byavuzwe? Banzu bitubwire mbere yuko nkomeza ku kibazo kigaruka ku bijyanye n'imikorere y'ubutabera mu Rwanda. Murinda urakoze kuri icyo kibazo mbajije. Itegeko nshinga ryo muri 2003 kugeza muri 2015 uko ryavuyeho, hakajyaho iyo agenda, nawe urabyibuka. Teatre zabaye ubwo bafataga abakecuru imihanda yose bakabakorera ibiseke ngo bagiye gusaba ko Perezida Kagame azakomeza kubayobora. Ubonye banabisabe n'abanyururu bafunzwe bakatiye burundu, bari déchus de tous les droits, badafite uburenganzira bwo gutora no gutorwa, ariko ngo nabo ngo basabye ko Kagame akomeza kubayobora, akomeza kubafunga. Basabye ngo akomeze azabafungiye kugeza igihe azashaka. Umuntu utemerewe gutora no gutorwa,
umuha uburenganzira ki bwo kuvuga ku itegeko nshinga ry'igihugu kandi yarambuwe uburenganzira bwose mu gihugu? Ni iryo tegeko nshinga, icyo nicyo ushaka kwita itegeko nshinga. We ntiyari afite uburenganzira bwo gukora kuri iriya tegeko nshinga, yarikozeho kubera impamvu ze bwite, ku mpamvu za politiki no kugira ngo abashe kugundira ubutegetsi, ariko mu by'ukuri ntiyari yemerewe kurikoraho. We yigeze kubwira umunyamakuru ntibuka izina, aramubwira ngo muri 2015 nimba ntarabasha gutegura uzansimbura nzaba ndi stupid. Alors uyu munsi abanyarwanda abayobowe na president nde? Ni muzima stupid simbizi nyagasana mbabarire. Ariko Andre Kazigaba ibisobanuro duha ni ibisobanuro bijyanye nuko uri umuntu wize amategeko, wakoze mu nzego zijyanye n'ibingibi by'amategeko, umuntu w'umuhesha w'inkiko, hari ibintu byinshi wabonye. Nkaba ngira ngo rwose noneho tujye mu miterere nyirizina y'imiterere y'imikorere yaba iy'inkiko, yaba iy'ubushinjacyaha, yaba iy'abacamanza. Wowe utubwire uko bahagaze mu mirimo rubanda bategerejeho mu gutanga ubutabera, ubumenyi bafite nk'impuguke mu mategeko. Utubwire niba hari ibyo bashobora gukora bakabikora neza mu bwisanzure. Utubwire ko hari ibyo babasha bahereye ku mategeko ariho, bahereye no ku mirimo navuga no ku mirimo bagomba gukorera abaturage bashingiye ku mategeko asanzweho. Andre Kazigaba. Murakoze cyane muri ndahabi. Ikibazo mbajije ni cyiza kandi no kugisubiza ntago ari ibintu bisaba amashuri menshi, bisaba gusa kuba ushishoza uz'ubwenge utekereza. Hariya muri Rwanda harimo inzego twakwita z'ubutabera zitandukanye kandi zirimo abakozi babifitiye ubushobozi n'ubuhanga, ndetse ntashidikanya ko ari ku rwego mpuzamahanga. Ariko si amategeko biga niyo bakurikiza, amategeko yanditse niyo akoreshwa? Ntabwo ari byo, hakorekezwa amabwiriza avuye ibukuru. Naguha urugero, iyo ufashe nko mu manza z'imbonezamubano, iz'ubucuruzi, iz'umurimo n'iz'ubutegetsi, muri izo manza hazamo ababuranyi, hakazaho abacamanza, hakazamo n'avoka, abanyamategeko. Mu manza z'inshinjabyaha hiyongeraho ukuboko kw'abagenzacyaha n'abashinjacyaha. Iyi manza zarangiye burundu hazaho urwego rw'abahesha b'inkiko. Ariko reka turebe buri rwego gatoya nk'umunota umwe kuri buri rwego uko rujyaho n'uko rukora n'ubushobozi rufite. Muri izo nzego zose uretse wenda mu birebana n'abagenzacyaha, ariko izindi zose zisaye, umuntu ugomba kuba ari muri urwo rwego byibuze yakagombye kuba afite icyiciro cya mbere cya kaminuza. Niyo kondisiyo ya mbere kandi niko biri. Dufite abacamanza beza b'abahanga mu nkiko zitandukanye kugeza ku rukiko rw'ikirenga bashoye. Dufite abashinjacyaha b'abahanga bazi ubwenge, bize amategeko neza, bari ku rwego mpuzamahanga. Dufite abavoka hariya jone jamais vu b'abahanga ku rwego mpuzamahanga. Ariko kubera icyo abanyarwanda atabona ubutabera, nta muntu uri hariya ukoresha amategeko yize, nta wubahiriza amategeko azi cyangwa ngo agishe inama abandi bahanga mu mategeko, ahubwo akurikiza ibyo yasabwe. Ubwo nyuma y'izo manza z'imbonezamubano n'iz'inshinjabyaha n'iza gisirikare habayeho n'imanza za gacaca mputu, nazo tuzashaka umwanya wazo kuko zari zifite icyo zigamije ku buryo buteye ubwoba. Kuki uvuga yuko ari imanza gacaca mputu? Urakoze muri ndabi. None se wavuga ko habayeho imanza gacaca zo guci gacaca yande nande? Ni gacaca y'abahutu bari bagamijwe kwamburwa ibyabo, gufungwa, gusuzuguzwa. Hahandi hajemo gukabya, hari ibyo bita gukabya. Bamwe baravuga ngo ni indengakamere, abandi bakavuga ngo biteye ubwoba. Hajemo gukabya gukabije. Ibyo bintu byose byabaye bihagarariwe na Minisiteri y'Ubutabera, kuko izo nzego zose zikurirwa na Minisiteri y'Ubutabera. Iyo ufite rero Minisiteri y'Ubutabera itigenga, ikoreshwa, irimo
mu ishyamba nakwita ko ari bakame izi kugabura neza, icyo gihe abaturage barazahara arizo za nyamaswa zindi zisigaye. Intare nyine ryishaka ariko ikoresha bakame. Minisiteri y'ubutabera niyo chef d'orchestre y'izo nzego zose, ariko iyobowe ite, ikora ite? Iyo ugiye kureba Minisitiri Businge ni intumwa ya leta, ariko ntabwo ari intumwa ya leta y'abanyarwanda, ni intumwa ya leta ya FPR na Kagame. Ibyo akora Minisitiri Businge biteye ubwoba, nge hari ibyo mfitiye ibimenyetso. None ukiri kuri icyo cya gacaca, nk'iyo waganiraga n'abantu b'impuguke mu mategeko, abantu bajijutse, ariko ukanaganira na rubanda rwa giseseka mwisanzuye, wumvaga bavuga ko kuba zikorwa nk'uko nguko zinenga, ibyo bintu byarabaga biterwa n'iki? Kandi tuzi twese ko iyo burya abantu bayoboye neza nabo babigiramo inyungu. Wowe wumvaga bavuga yuko biterwa n'iki kuba ibintu byatanishwa nk'uko uri kubisobanura? Icyo nakubwira ni uko iriya yari gahunda ya FPR kandi yari imaze igihe mu buryo bwinshi yari yarateguye bwo gukenesha abahutu na biriya by'imana z'agacaca birimo. We wasobanura ute ko umuturage wambuye undi amafaranga 300,000 bajyanwa imbere y'umucamanza w'umurisansiye bakunganirwa n'umwavoka nawe w'umurisansiye mu mategeko, ariko ugafata umuntu wakoze icyaha nka kiriya cya jenoside, wasahuye wasenye ibintu bya miliyari na miliyari, ukamushyira imbere y'umuntu utazi no kwandika izina rye bagomba kwandikira, adafite n'umwunganira mu mategeko, ngo naburane ni gacaca. Wabisobanura ute wowe n'ugutiza amategeko ibyo ngibyo? Icyaha cy'indengakamere kiburanishwe n'umuntu utazi no gusoma no kwandika, une lettre in alphabet. Hanyuma umuntu wambuye indi 200,000 cyangwa umwibye telefone bajya imbere y'umucamanza wize imyaka 4 muri universite, ndetse yunganirwe n'umwavoka nawe wize imyaka 4 muri universite niyo base. Ibyo bintu wabisobanura ute? Ubwo butabera icyo kibazo kugira ngo tukiveho kwari nko byasaba n'ikindi kiganiro ubwacyo, tuzabishakira igihe, ariko kugira ngo tukiveho nibyo ibyo usobanuye rwose. Nta abantu benshi babyibajijeho n'amahanga bavuga batese abantu batajijutse batazi iby'amategeko bazabasha kuzisha gute? Ariko mu by'ukuri aho ikibazo kiremereye gikunze kuvugwa n'abantu si uburyo bwari bwihishe inyuma ya gacaca bwateje ibibazo kurusha kuba abantu mu guca imanza nubwo batari bajijutse. Nabyo ubwabyo yego ntawavuga ko bidafite uburemere, ariko aho icyari kibi kurenza ibindi bamwe basobanura si uko hari icyari cyihishe inyuma yazo, ari nacyo wabaye nk'ukomozaho. Icyari cyihishe inyuma ntabwo ari ukugikomozaho kundi. Ni ikihe? Nakubwiye ngo ni gahunda ndende FPR ya Kagame yari ifite yo gukenesha abahutu. Uretse n'izo manza tuzi zabaye zikaba muri ubwo buryo, nazo zifite izo nenge ntacyo bitwaye. Zifite uburyo izo nenge zakosorwa, kuko bigeze no kuvuga ngo zisubirwemo, kuko itegeko ryarabibemereraga. Mukantaganzwa yari yasohoye arete iyemerera abantu gusubirishamo izo manza mu nkiko zisanzwe, ariko haza amabwiriza atanditse mu nkiko, bose banga kwakira isubishwamo ry'izo manza. Izo rero zabaye ntacyo zitwaye, ariko agahoma munwa mu maso ya Minisita Businge Johnson we ubwe ku giti cye. Ibintu bikorwa rebera, hakurwa imanza z'impimbano zishakisha iki? Muri Ndabi Jean Claude zishakisha ya mitungo minini y'abahutu bakuru banini bakomeye bahunze bari abakire, zanzu zari zifite da titre de propriété. Hakoreshwa imanza za gacaca z'impimbano kugira ngo iyo mitungo y'abo bahutu igende ive mu nzira nayo. Ubu icyo cyararangiye, batangiye gufungira abantu gusa. Ariko iyo nkubwira ngo n'umusinzi wasinziye mu mudugudu Kagame arabimenye, ariko kumva umuntu akoresha urubanza rw'uruhimbano ruzajya kugurisha inzu y'umuntu miliyari y'amafaranga ariyo yishyuzwa ngo yasahuye inka, yariye inka za miliyari. Urumva icyo kintu? Imanza zitabayeho mfite lekapesi tuzazivuga nayo icyo gihe nikigera. Ariko niba byibuze bari bararekeye aho, hakaba imanza za gacaca zaciwe n'abandi batabifitiye ububasha, zikarangira zikajya aho ngaho.
ariko noneho habaye imanza z'impimbano kuko basanze ya mitungo babarescape basabaga ntaho ikoze, ya mitungo y'abahutu bahunze bakomeye. Babaturage b'abarescape bicuzaga 200,000, 500,000, ariko baza gusanga ya mitungo yabo noneho iracyari aho ngaho kandi bafite za titre de propriété aho bahungiye. Reka tuyitwareho. Imanza z'inkorano zirakorwa, mfite example nzazerekana niba ngombwa. Amazu aragurishwa bahereye kuva ku mazu, ku masitasiyo, ku masambu, ku bibanza, hazamo na zuriya mucuruzi Kabuga kuvuga ngo Kabuga ngo yasahuye umuturage ngo ibintu bya miliyari. Umuntu wakoreraga hariya kuri Caritas uhazi wowe, mbere y'intambara hari ubuzu bwabagamo ubukenkayori, ngo hari mu mutungo wa miliyari. Kabuga yagiye gusahura umuturage. Umushoferi wa Micombero witwa Juga Gilbert ise yaratunze miliyari, bajya kugurisha ibyayi, bajya kugurisha amazu, bagurisha ibanza Kimironko. Ubutabera mu Rwanda kuko wabunyuzemo mu gihe cy'imyaka isaga 10 nk'umuhesha w'inkiko, nawe ibyo wagiye ubona ni ibishingiye mu kurangiza nk'urubanza ruba rwaciwe. Urumva ko nawe ushobora kuba, nkurikije ibyo uvuga, waba warahuye n'akaga rimwe na rimwe bwo kuba wajya kurangiza ibyemejwe n'urukiko, ukaba wahuriramo n'ingorane zinyuranye bitewe n'uko wagaragaje ko imikorere idahwitse. Ndagira ngo abe ariho utubwira akazi kawe wakoze imyaka isaga 10, ni nk'ibihe wabonye bitakoroheye mu kugakora uko wabyifuzaga? Urakoze muri nawe kumbaza icyo kibazo. Nibyo koko nk'umuhesha w'inkiko nagiye mpura n'akazi gakomeye kuko nje nk'umuntu wabaye umusirikare wa FPR, numvaga ntacyo nishinja, numvaga nta dosiye, nta umuturage yansaba kumufasha ngo ndeke kuyimufasha. Ariko abahesha b'inkiko hari imanza batinya cyane iyo zirimo akaboko ka leta. Utarakomeza wabaye umusirikare kuva ryari kugeza ryari, kuko wabyumva gutyo wenda byamuha kugira icyo yumva kurushaho? Kuva mu 1993 kugera mu 1997 navuyemo mu 1997 muri Mushenyi ya mbere, ndetse ndi mu babagari ya Musenide. Ubwo wenda nabyo tubivugeho, iyo numva abantu bavuga ngo ntibazi uburyo indege yarashwe n'amasasu yayirashe. Nta musirikare w'abagari utarabonaga ibyo bisasu muri Helix yabaga iruhande rw'igiko hari inyuma kuri Senide, itwikiriye buri munsi umunsi igenda n'abagiye bayitwaye. Ntabwo ndumva abantu babivuga, kandi harimo bamwe bari bavyongoza ahangaha banahunze bari hanze aha babaga hariya ku Senide. Nta wavuga ati iyo modoka atayibonaga, ibyo bisasa atayibonaga. Helix y'ubuhamya Andre Kazigaba ashaka kuvuga izina. Iyo Helix yatanzwe n'umucuruzi uri mu Rwanda, ntashaka kuvuga izina, n'umushoferi wamutwaye nabo bajyanye na. Ariko ntawe kuki batavuga ko yagiye bayireba, yabaga hariya kugiko ari iparitse n'ihema Helix y'ubururu. Ntago bajya babivuga muri ndabe. Abanyarwanda bakunda kubeshya, bakunda guca ku ruhande, bakunda guca inshuro. Igihe cyose Rwanda bazamenya kuvugisha kuri ibibazo turimo bizashira. Ntabwo byoroshye. Hari abigeze kuvuga ko yari Helix y'umweru, wowe uvuze y'ubururu. Urumva ko habashize n'igihe kinini kubyibuka, wenda ntabwo biba binoroshye. Ariko wenda iby'iyo ndege ntabwo ari byo ntabwo natekereza ko uri bikomozeho, ariko ubwo bivuze abantu babyumva muri iki kiganiro bahita bashiguka kugira ngo banatega amatwi, kuko abantu bahora bibaza bati uri bugire icyo abivugaho kindi. Ugize neza kutubwira yuko wari muri CND kiriya gihe muri 1994 nawe wari uhari. Yewe nzongera ngo ushake rwose kugira ngo uduhe n'ubuhamya bujyanye n'imibereho yo muri CND ku basirikare b'inkotanyi bahabaye kuva mu kwa 12 1993 kugeza nyine muri 1994 mu kwa 4 basohokamo kugira ngo bambarire urugamba. Ndumva naho hafite ubuhamya bukomeye. Hari n'ibintu bikwiye bijya bivugwa na bamwe bibaza yuko
hari abantu bashobora kuba barahitanywe n'inkotanyi harya hafi ya senide harya ku gisimenti harya kwa barando. Ibyo ngibyo ni ibintu twazashakira umwanya kugira ngo niba hari icyo ubivuguruzaho cyangwa ubyemezaho ube wabivuga, kuko ntabwo wabaye ahantu hose, ariko aho wanyuze wenda wagira icyo uzatubwira. Dukomereje rero kuri icyo kibazo nakubazaga, wowe nk'umuhesha w'inkiko mu gihe cy'imyaka 10 ni ibiki wahuye nabyo byakubereye imbogamizi kubera yuko amategeko uko yanditse bitubahirizwa? Andre Kazigaba. Urakoze muri ndahabe nicyo n'ubu nagira ngo nkomerezeho. Izo kesi rero, ayo madosiye yagiye haba n'abandi bagenzi banjye bagiye bahura nayo, aho ujya ku urubanza rwarabaye itegeko ariko kururangiza bikaba ikibazo bitewe na personality y'uwishyuzwa. Ushobora kujya kwishyuza urubanza ugasanga ni umukozi watsinze sosiyete ya FPR za Kagerage Muroge, ugasanga ni FPR ugiye kwishyura. Reba nko kujya kwishyuza Sekoko atari Sekoko, reba nko kujya kwishyuza bari abasaza, usanga ni ikibazo rero kuko byanze bikunza kujya hatari Sekoko n'abandi nk'abo. Kuki uvuga ko hari abantu batabazi? Wasobanurira impamvu wumva ko kumuhesha w'inkiko ari nk'ikintu gishobora kuba kitoroshye? Abo ni abacuruzi batanga agatubutse muri FPR, ku buryo iyo umuhesha w'inkiko amuhingutse imbere cyangwa mu biro byo akavuga ati haje umuhesha w'inkiko, icyo gihe nta no guhamagarwa n'umuntu wa hano hafi, uhamagarwa Kacyiru mu Dikota uri mu biki, cyangwa ugahamarwa na Businge minisitiri ubwe, cyane cyane nawe ukunda kubigiramo uruhare kuko niwe utanga ama injonction. Hari n'igihe banga guca hirya ugasanga ni umuntu usanzwe yibana na Businge afite uburyo baziranye, kujya kurangiza urubanza rwe rero usanga ari ikibazo. Hari igihe utaratambuka gaca hirya ukavuga amategeko naye, bikaba na ngombwa ko bajya mu nkiko bakakurega ukabatsinda, ariko bikarangira bakubwira ngo uru rubanza uraruvamo. Jewe mfite case aho nka Minister Businge yambwiye ngo uru rubanza nurangiza rurakurangiza, kandi koko naje kubibona nge nahunze rutarangiye, ariko none na nyirago wagomba kwishyurirwa nawe yaje gutwagira. Nubwo tutari bujye mu kurusesengura, wenda tuzarushakira igihe cyarwo, urwo ni uruhe kuko hari wahita byibaza. Shaka nkuvugire ko umucuruzi nyakwigendanira Gaspard yari yatsindiye ko bile miliyoni 620, dosiye ndazifite, yari yansabye kurumurangiriza kandi rwari rwararangiye, ariko mfite ibaruwa nandikiwe n'umuvunyi wungirije ambwira ngo urwo rubanza sinshobora kururangiza. Mu mwandikira iyo namushubije ndayifite, mubwira ko nta mpamvu rutagomba kurangira ko rwabaye itegeko rwacu n'urukiko rw'ikirenga. Dosiye yaje kugera no muri presidence, numva hari amakopi ku muvunyi, CID za droit de l'homme. Businge ubwaza kumbwira ngo Kazigaba wavuye muri iyi dosiye. Ndabwira nyakubahwa minister, iyi dosiye ya mirimo kuki atagomba kwishyurizwa kandi urubanza rwarabaye itegeko? Ndagusaba ko wava muri iyi dosiye kuko hari ibyo dukurikiranye. Iyo dosiye na n'uyu munsi ngira ngo wenda yarapfuye, wenda bashobora kuba barishyuye umudamu we cyangwa iki, ariko yapfuye atishyuwe kandi nari imaze imyaka 5 nyirukankaho. Ikindi nakubwira n'uko Mirimo Gaspard yasabye divorce mu bihumbi 2010, ariko yapfuye ejo mu bihumbi 2007, ariko yapfuye ejo bundi mu bihumbi 2016 atarabona divorce. Ibyo bintu wabyemera? Kandi urukiko rwaratanze separation de corps, rwaramwemereye kujya kwibana. Ubundi bavuga ko iyo abantu bamaze imyaka 3 harabayeho separation de corps, divorce iba automatique. Were hashize imyaka 10 bakimusiragiza baramwimye divorce, ndetse baza no kumwambura imitungo ye, gestion y'imitungo ye bayiha umudamu. Tuzagushaka kugira ngo dusesengure. Urumva ko harimo ibintu byinshi. Ikiza kuri wowe nk'umuntu w'impuguke mu mategeko nuko uzatwereka nk'ibijyanye n'imigendekere y'izo manza mbonezamubano, hazamo n'iz'amahugu n'iki byose tuzagushyaka tujye dufata nk'urubanza rumwe, utwereke uko warubonye, utwereke ikindi navuga bwana Mutabi ni yuko hari imanza ujya kurangiza ugasanga nibiba ngombwa kururangiza
nawe ushobora guhura n'ibibazo mbere y'uko rurangira ugiye ko ukagenda wigengesereye ariko ugasanga ubundi ikibazo cyakabaye ari ikihe ku rubanza rwabaye itegeko bavuga ko urubanza rwabaye itegeko ruba rugomba kubahirizwa n'uwo ari we wese ntabwo ikibazo kiba ari uwishyuzwa ahubwo ikibazo kiba ari FPR na Ministre Businge uyihagarariye muri Minijiste ni ubangamira irangizwa ry'imanza zitwa kariza abayoboke cyangwa se abakunzi ba RPF muri kiriya gihugu birakomera kuzirangiza hanyuma hari inzego tutavuzeho kandi nifuzaga ko umuntu yazivugaho nubwo babakozi b'inzego z'ubutabera ziri muri kiriya gihugu bafite ububasha n'ubushobozi ndetse bwo ku rwego mpuzamahanga ntago bafite ububasha bwo gukurikiza amategeko bize bahabwa injonction uragira uti bigenda gute dufate nko ku ruhande tureka abakozi bahemberwa ukwezi dufate ku rundi rugaga rw'abanyamategeko bigenga abavoka uyu munsi tuvugana uyoboye urwo rugaga ni Maître Kavaruganda Julien ubwe aho yicaye niba twumva cyangwa niba ari n'undi mwavoka twumva mu by'ukuri nge natangaye natejwe ntago mbyumva je regrette fort kumva umuntu nka Kavaruganda Julien ajya mu matora mugenzi w'agatorwa akana felicita insinzi ya mugenzi we un jour après ngo bagarutse mu matora ngo Kavaruganda ni ubaye batoniye ntago nakabaye numva ko umuntu nka Julien tuziranye twagiye tunahurira mu makese menshi azi nawe akavuga ati urayirangiza ni ndayigukorera akabona birakunze ko yaba afite personality nk'iyo yo kumva ko atatowa kana felicita ariko akemera ko kipa umwanya takaba yarimo azi uko byagenze azi ibyo FPR yakoze kugira ngo uyu munsi abari batoniye aho kugira ngo batoniye abari Maître Rwamungu Jean Vianney ibyo ni bibareba ngabo urashaka kuvuga yuko Maître Rwamungu ari we wari watowe hanyuma ntiyemerwa mu rwego rufite rw'ububasha 65% kwijana na Julien yari yamaze kumufelicita un jour après azuko byagenze reka tubirekera ngo birabareba ariko je regrette fort à sa personnalité ko no kwica sa personnalité ntago ari byiza ikindi rero nakubwira nkuko ubibona nyine FPR bayajyanye akaboko mu bantu bose muri service zose zifite aho zihuriye n'ubutabera bw'umuturage ugiye mu bacamanza kuva mu nkiko zibanze kugera mu rukiko rw'ikirenga harimo abacamanza b'abahanga muri ndahabi harimo abacamanza b'abana beza b'imfura ariko arakora gute arahabwa injonction kuko afite umuhemba nago bakorera abaturage bakorera FPR urajya mu bashinja cyaha urabona uko bajyaho ni ibintu wowe urabibona ubwawe ubundi bavuga ngo umuntu kugira ngo abona akazi nk'akariya agomba kuba ari ndakemwa mu mico no mu myifatire ariko banze ureba bari muri guverinoma ureba bari muri ubwo bushinja cyaha imyifatire yabo hanze mu baturage niyi ariko uko bajyaho urakuzi uzi urubanza rwa Madame Ingabire n'umushinja cyaha muri uyu muhungu wo kuri Basenindi Alemu Kurarinda uzi urubanza yakoreye umucuruzi w'umwara witwa Amuri Sultani twakoranye ikiganiro ngira ngo niba barashe kucyumva wumvise uko yabisobanuye izo ni ingero ngira ngo rwose warugiye no kuduha urundi rugero rwose uzatwemerere nubona akanya wakigomwa kandi tuzagenda dufata imanza zose ubona wasobanukiwe n'imigendekere yazo tuzagende tuzigarukaho wowe nk'umunyamategeko ugira icyo tubwiraho ahubwo ndagira ngo kubera ko turi kwerekeza ahagana ku mpera y'ikiganiro ubwira abadukurikiye mu by'ukuri ku muntu uba warize amategeko kandi afite n'uwo mutima wo kugira ngo azagire uruhare mu gutuma abantu barenganurwa igihe barenganye ibintu byagarurwa mu buryo imbere y'inzego zibishinzwe z'ubutabera bibe byakorwa umuntu uba warabyize afite ubwo buhanga n'ubushobozi bigenda bite kugira ngo atatire icyo mu gifaransa bita deontologie professionnelle kugira ngo akora ibintu bihabanye n'ibyo yemera mu mutima we bihabanye n'ibyo yize bihabanye n'amategeko wabitubwira urakoze muri ndabi ntekereza ko gusubiza iyo kibazo nabanza nkaguha urugero uriya munyamategeko wabaye secrétaire d'État muri Minijiste Uwizeyimana Evode yize n'imbere yanjye kuresa hariya muri rukiko rukuru hari
camanza bamwe watwigishije droit civil witwa Rusako. Iyo uvuga ngo bigenda bite, ntabwo numvise ko yitwa wabigishije. yitwa twamwitaga Rusaku ku ishuri hariya kuri esi Gikondo. Ndaza gushakira amazina ye nzakubwira neza. Ni umucamanza nawe mu rukiko muri hot court hariya ku Kimihurura. So bigenda bite rero kugira ngo umuntu atatire deontologie? Bigenda kuriya wabibonye we yigeze kubivuga ngo ntago amategeko ari mu mutwe, ahubwo amategeko bayashize mu nda. Nose utinya Imana wowe watinyuka kumva ko Evode hejuru y'ibyo yavugaga n'amategeko yasobanuraga nuko yayize, ukumva uyu munsi ari uhaye abwira abantu ngo ibi nibi. N'abari abacamanza rero abenshi batinya kuvunika. Njyewe ntekereza ko iyo amaze guhabwa akazi aba yumva icyo agomba kureba ari uwakamuhaye. Uburyo akazi gatangwamo hariya nabwo burazwi. Nibyo kuko agomba kuba le serviteur ya son chef, ntabwo agomba kuba le serviteur de la loi. Iyo principe nayo ntayo bagira. Areba uwamuhaye akazi ninde. Ya deontologie rero professionnel ikabura, akavuga ngo nintabaza nintategereza icyo bambwira ngakora ibyo niyumve ngakora ibijemo n'amategeko biraza kungendekera nka kuriya. N'abavoka babuzwa imanza bakwanga bakicwa. Nizo Maître Toye yazize urubanza rwa Muzehe Rujugiro, amajipe yari yafatiwe Goma ajya Kongo, bamusaba kuyareka kwanga iyo kesi arabyanga. Baza kumumenera Nyamirambo bamujyana ku Kimihurura ngo niho bamurasiye kuri convention center. Urazi bambura hariya yagiye muri concert. Yes, wareka da Gillian Sene bamurasiye Nyamirambo bamujyana hariya kuri convention center. Urazi ukuntu bambuye Maître Ndibwami procuration na Muzehe Rujugiro. Ibyo bihita biguha ishusho y'ubutabera buri muri kiriya gihugu. Nukuvuga ngo niba utemera kuba le serviteur de chef de la loi, donc chef de la jungle, intare, ukabutemera guserva iyo ntare, ubwo nawe nta butabera ufite, ntacyo ushobora gukora n'akazura gaperida. Ntuvuge ngo urigenga ngo uri mu bavoka uri mu bawisiye ntuvuge ngo uri mu uraperida akazi monchera mi mbere y'ibindi byose urabanza uperida akazi, ndetse n'ibinaba na ngombwa we waperida n'ubuzima. Nuko bimeze. Amategeko rero hariya arahari yanditse, ariko iba habera n'ibindi. Amategeko arahari bereka abanyamahanga, amategeko arahari umuntu ashobora kugenda agasoma, ariko ibibera muri delibere ubundi abantu baraburana hariya en voie publique cyangwa mu muhezo. Ariko iyo habaye deliberation kujya kwiga gufata umwanzuro, ibiberamo hariya ni ibindi. Nukuvuga ngo nugutegereza injonction, bambwiye ibi. Hari umuturage cyangwa se umuburanyi usaba kuburanira mu ruhame imbere y'abaturage, ariko bakamwinfluence ngo hoya ngo ku nyungu izi nizi akubati ibyo ntacyo bitwaye rubanda, mureke rubanda bamenye ibyo nshinjwa n'ibyo nzira. Ariko bakamuhatira kumushyiririya, bakajya kumukubitira mu igunira hatabona. Uhita ubona ishusho y'ubutabera. Kubera iki umucamanza aragenda akabaza ati kwa nsabye kuburanira mugenze ne batereka reka ibyo bintu urajya kubivugira mu ruhame navuga ibingi buzaso abaturage ntago bazaba barimo bagukwena mu rukiko. Shyira mu cyumba aho ngaho uzakubitiremo tuzakuvuga uko bizagenda. Nubwo butabera dufite muri kiriya gihugu. Mbwira abakurikiye yuko tuzongera tukagushaka kugira ngo noneho kubera ko dufite ikiganiro cy'ubutabera cyitwa amategeko arusha amabuye kuremera. Ubundi niko byakabaye bimeze, kubera ko itegeko ryose ribereweho kugira ngo abantu babane neza bubahiriza uburenganzira bwa bagenzi babo. Nta muntu wakabaye atubahiriza itegeko. Ni nayo mpamvu nyine mu Kinyarwanda baca umugani ngo amategeko arusha amabuye kuremera, ko uwo waba uri we wese ubundi itegeko wakabaye uryubahiriza kuko riba ririho mu izina rya rubanda. Ariko noneho mu gihe dusoza iki kiganiro, njyewe nagira ngo nkubaze, urumva iyo hariho urubanza hari ababa bari ku mpande ebyiri. Nkurikije uko wabisobanuye, hari abashobora kujya kwibona, tuvuge nk'umushinjacyaha hari igihe yakwibona ari kurengera nk'inyungu z'ubutegetsi. Hakaba noneho n'abandi bari kuburanira abo ku rundi ruhande, ni ukuvuga nk'umuturage uri kuregwa ikintu runaka. Nagira ngo nkubaze rero, abunganizi ubona mu by'ukuri umurimo bakora
mu gihe bazi neza imiterere y'ubutegetsi n'ukuntu wowe wasobanuye ko bufite ijambo, bukorera mu nkiko, bukorera mu bacamanza, none abunganizi babyuka buri munsi bumva ko bari bubashe gukora akahe kazi. Dufashe nk'urugero rw'abo wagiye uvuga ubona ko barengana ariko bakaba bafite abunganizi. Abo bunganizi babyuka mu gitondo bagiye kubunganira bafite ikihe cyizere? Nakubwiye ngo mbere na mbere umuntu agomba kubanza kureba ikimutunze. Abo bunganizi, abo bitwa abaroya cyangwa abavoka, batunzwe n'ako kazi. Wowe muturage n'umuzanira kesi ntabwo azanga kuyifata, azayifata kuko aricyo kimutunze. Ariko akenshi yageze mu rubanza hari igihe amenya realite kandi akaba adashobora kuyivamo. Naguha urugero rw'uko mbere na mbere kugira ngo umuturage mu manza zisanzwe umuturage yabanje kubuzwa uburenganzira, aho bashyizeho limite yo kuvuga ngo kugira ngo ikirego cyakirwe umuturage agomba kubanza kwishyura umwavoka 500 y'amanyarwanda kugira ngo amutangire ikirego kuri FS kigere mu rukiko, mu bwanditsi bw'urukiko 500 d'avance, kuko FPR imusoresha ishingiye kuri ako gaciro. Kese yose yinjiye mu rukiko iba yamaze kuvuga ko umwavoka yinjiye 500 y'amanyarwanda yahawe n'uwo atangiye ikirego, bityo FPR igahita ifataho taxe zayo. Nuko bigenda. Nubwo ngo hari abanyarwanda mbere na mbere ibyo nibanga ryabo ntago gere mbizi kuko nasuraga ni FPR ifataho cyangwa najya mu kigega umusoro leta yande, ariko tujye twumvikana ariko abantu bazamenya u Rwanda rw'uyu munsi ryari. Leta yande ni leta yowe na FPR, ni umusoro wa FPR. Undi mu rusorera ninde? Nukuvuga rero ngo mbere na mbere banze wumve ko hari abaturage bageze nko kuri 90% badashobora kubona ubwo butabera, babakene badashobora kugera imbere y'inteko y'umucamanza. Hari ikintu wasobanuje neza aho ngaho André Kazigaba. Urashaka wowe kwemeza yuko ikigega cya leta ntaho gitandukaniye n'ubukungu bwa FPR, kuko uko narimbajije nti ese ayo mafaranga 500 uvuga bafataho bagafanaho ay'umusoro ajya mu kigega cya leta cyangwa mu cya FPR, warushatse kunyumvisha yuko ntaho bitandukaniye. Urashaka kuvuga yuko yego bidusobanurire? Ndashaka kugira ngo unabyumve, nta gushobora gufata leta ngo yitandukanye n'ishyaka riri ku butegetsi. Ishyaka riri ku butegetsi mu gihugu kiyobowe nka kuriya iwacu Rwanda niryo byose, niryo rifite byose, nuvuga ngo bakorekta byose bashyira mu kigega cyayo, akaba ari igena ibigomba gukorwa, ibigomba gupfa no gukira. Uyu munsi umusoro wose ikigega cya leta kibahe, icya FPR kibahehe. Uyu munsi FPR ikize kurusha leta. Ushatse kugira ibyo ngibyo ikirishijwe n'iki? No uvuga ibyakabaye bya leta byose yabigize ibyayo. Uyu munsi leta nta kintu gitunze, urabizi? Nta kigitunze, yaba ya mitungo itimukanwa, ya masambu, bya bigo, ya mazu n'ibiki. Kuva no muri gare hari twategeraga amaminibisi mu mujyi wa Kigali, hose FPR yarafashe na Paul Kagame. Urashaka ngo leta itunze iki kindi? Ubutunzi ni ubwa FPR na Perezida Paul Kagame. Imisoro yose ishyikira aho ngaho, inkunga zose zisabwa zishyikira aho ngaho. Umuturage ifaranga ryose na wa muzunguza yibirukanaga amafaranga 50 yatangaga cyangwa yagira gute yashyikiraga aho ngaho. Niko nabahesha bikoro, ariko leta ntuyitandukanya n'ishyaka ririyoboye kandi ririyoboye kuriya kinyeshyamba. Ntago ari ukuvuga ngo ni dictature iba muri demokrasi, wenda akaba ati haraho barengere, bari yabo si ukurengera, ni ugukabya n'ikinyeshyamba. Abantu bavuye mu ishyamba, ariko ubu igihugu nticyarivuyemo, kuko ibyakorwaga mu ishyamba n'ubu nibwo bikorwa, n'ubu birakorwa. Hari icyo bitaga gucaginga no gushyira umusirikare ku mugusawa, n'ubu birakorwa. Nta muntu ari utunga ikintu FPR igushyira ku mugusawa ikagusaka ikagusiga iheruheru. Wowe urabona umaze umwaka n'igice uhagaritse imirimo yawe nk'umuhesha w'inkiko, tubwire wabonye byinshi cyane, ibyo wiboneye n'ubushishozi bwawe, nuko wagiye uganira na bagenzi bawe, uko wagiye wumva umwuka mu baturage, ibi byose uduhayeho ubuhamya, urabona bishobora kuvamo ingaruka zihe niba nta gikosowe mu maguru mashya?
tubwira uko ubona ingaruka zabivamo, hanyuma turaba dusoza tuzashaka undi mwanya. akoze nyakubahwa Murindahabi, nagira ngo nkubwire ko umunyarwanda umuhisha kumwanga nawe akaguhisha ko abizi. Buriya FPR ihisha abanyarwanda ko ibanga, ariko nabo bahisha ko babizi. Buriya umunsi n'umwe buzira bwo gucya, kandi byaratangiye. Iyo abanyarwanda batinyuka bakajya hariya bakavuga, uyu munsi hakaba hari urubyiruko rw'abasore rw'abagabo n'abakobwa n'iki biyemeje guhaguruka bavuga ati turarwanya leta. Ntabwo ari bya bindi FPR yavuga ngo babahutu baje gukora genocide none wungira ngo babuze bacira nayo bamira. Uyu munsi rero ni gato gato, iriya ni leta y'abicanyi, leta y'abagome, aho hakoreshwa itegeko ry'ufite imbaraga cyangwa se ubahagarariye nka Maître Businge byitwa ngo ni intumwa nkuru ya leta, akaba ari yabakamizi kugabanya. Ariko hari igihe buzira bwo gucya. Ibintu byaratangiye ni gahoro gahoro. Abanyarwanda umunsi bazabyuka bakavuga ati uyu munsi ntitubishaka, ibiba byose biraba bakabibona bagaceceka, ibiba byose bakirengagiza. Bazi ko nta kintu batunze, bazi ko ushaka igihe cyose ushatse yicwa, bazi ko ushaka icyangombwa atakibona, bazi ko nta ugira icyo atunga na kimwe. Ariko hari igihe iriya FPR izishaka ikishaka ikibura. Ntago yarushije imbaraga leta ya Habyarimana ashwi, ntago yayirushije, nta nubwo yayirushije kubimenya u Rwanda. Ariko ikibazo ni ikihe? FPR ntibahaga, n'utunzi byahe ashaka cyose byose. Nk'ubu ntago wakumva iki uyu munsi FPR ishaka mu baturage, ikijya kubasoresha ikabasoresa naho barara. Yabuze iki byo yibye Kongo ko bihagije, yabuze iki yahaye abanyarwanda amahoro. Hari igihe rero buzacya ubutabera bukikora, burya amateka ngo igihe kirasubiza, amateka azashyira abibabaze bose. Ntago FPR tuzi twari turimo mwese muzi muri za 1995 1996 kugera mu 2000, ariyo FPR y'uyu munsi wa none ahangaha. Waravuga uri muri Kongo ikarara upfuye, wavuga ngo bakarara bageje Kinshasa cyangwa bageze hehe. Ubu siko bimeze. Nayo iratontomera wa mugani ngo wavuze ngo ntishobora kurya inka yo mu Masayi, iratontomera aho yicaye, intare irashaje, ntigishobora no kwicira imbeba. André Kazigaba, wowe uri mu bantu nawe bitangiye urugamba, wadusobanuye yuko muri 1993 winjiye mu gisirikare, wari muri CND, mu rwanda urugamba murarutsinda mufata igihugu, ubuzima burakomeza, wanyuze nawe mu buzima bukomeye. Ariko tubwire, kuko mu minsi ishize ngira ngo wiyumviye ubwo Perezida Paul Kagame yari kumwe n'urubyiruko muri biriya bita iby'amatorero, hari abo wabonaga rwose bafite ubwuzu bavuga bati dore umuperezida w'akataraboneka w'igitangaza. Hari n'umusore wahagurutse ati wanyemerera ko naza nkagukora mu ntoki nkagusuhuza ko numva ngukunda. Hari none ndagira ngo nkubaze, wowe ni ryari wageze aho ngaho ukavuga uti ibi bintu ndabona bitatuganisha ahantu heza? Ni ryari wageze aho ngaho ukabona ko hari ibyo utari warabonye none ubonye? Urakoze bwana Murindahabi. Uretse ibibazo by'intambara yabaye aho mu mujyi 94, umuntu yagendaga abona hariho ibidasobanutse, kuko nakubwira ko hari nk'abanyarwanda nk'ababiri nashoboye kuko aho byari bicitse. Wasubiramo Kazigaba? Uretse ibibazo by'intambara uko yarwanwaho mu mujyi wa Kigali, aho umuntu yabonaga ibibaho akawogira ngo wenda ni ibibazo by'intambara, naguha nk'urugero rw'abagabo babiri nashoboye kuvana igikondo mu ntambara, baza kwa Nzirorera mu nzu ya Nzirorera hakurya ku Gishushu, ariko nyuma baza kwicwa ndabimenya ko bishwe, ariko ntacyo nashobora kuvuga. Nge rero hari ryari 4 mu kwezi kwa 5 mu ntambara. Nakubwira rero ko jewe nakubwiye ko navuyemo mu gisirikare muri demobilisation ya mbere yabereye mu Mutara aho bita Mushenyi. Byari biturutse nanone ubwo twari turangije intambara yo kwiwawa. Intambara yo kwiwawa yatumye mbona byinshi ntatekerezaga. Ariko hari ikintu tudasobanukiwe André Kazigaba, hari abo wari warokoye
noneho ubavanye Gikondo ubageza Gishushu, nabo wari urokoye. Hanyuma uko baje usobanuye yuko baje kwicwa, ariko ntabwo urumva ko ntabwo umuntu ugukurikiye asobanukiwe neza. Wabidusobanurira rwose mbere y'uko ukomeza? Ntabwo ari ukuvuga ngo n'igihe wabarokoye gusa, kuko icyo gihe twagendaga n'abagenzi banjye tukajya kuzana abantu mu giturage, aho abo twitaga abagayidi batugayidinze bati hariya hari abantu. Hari umudogiteri rero twasanze Gikondo arahisha abantu bageze nko kuri 80, tubakuraho tubazamukana ku Irebero, buracya ku mugoroba, bwije ku mugoroba tubazana kuri Senide. Baza kuza twabashyiraga ubundi mu nzu yo kwa Nzirorera, yabaga hakurya hariya hubatse RDB, niho babaga bari impunzi zose twazanye. Noneho bakaza kuhava babajyana mu Mutara, nyuma baje kongera bakabajyana Indera n'Ikabuga. Icyo gihe rero twarabazanye tukabashyiraho ngaho. Noneho nyuma y'iminsi nk'ibiri mugarutse nanone ukaza kureba ukavuga ati se babantu ukajya kugira ngo ujye gusura. Ariko ndakubwira nyine ko nahageze ngasanga hari abaje, ariko hari abakuwemo, hari nyine akagrupe kari gashinzwe kubakuramo, bakagenda kubakorera kubica, babiciraga hariya hafi. Ntekereza rero ko ibyo ni bimwe byabonye. Ese washakaga kutwereka yuko aho ngaho ariho watangiye kugenda wibaza ibibazo? Niho natangiye kuvuga nti ariko se ibi ni biki. Ntekereza rero ko ari ibintu wenda by'intambara yari mbi cyane, ntabwo byari byoroshye. Ariko nko muri 1996 intambara y'abacengezi irangiye, haza abantu hari za Rwerere na Rubyahi, kuko intambara yo wanagiye kwirwana najyanywe mu bwato nijoro, kuko nge ntabwo usanzwe nabaga muri marine. Ubundi yagomba kurwanwa na marine niyo yari ifite amato, ariko baje kuntwara nka saa 8 z'ijoro kugira ngo nge kurasa imbunda nini. Turagenda tujya turarwana, ndetse dufata na bamatekwa, dufata imfungwa za gisirikare, imfungwa z'intambara. Icyo gihe bageraga nko kwijana, ariko ntekereza ko de prefe uriya Charles zirimo abagabo, prefe zirimo abagabo, ni wari prefe, na Barenga yabo Ramazan ariwe burugumesitiri wa Rwerere kwa Gisenyi wa Rubavu. Ntekereza ko mu mfungwa z'intambara zafashwe bagera kwijana, bashobora kuba baraberetse n'abanyamakuru bareretswe batarenga nka 6 cyangwa 7. Ibyo rero byanyeretse ikindi kintu, kuko harimo abandi byari byagenze bite? Urabyumve, icyo nicyo dema yari yarashyiriweho, bagombaga kwita barangirizwa ibyabo. Ntekereza ko ibyo nabyo byatumye noneho numva ngize ikintu, ndavuga ni ibi ni ibiki. None se ko tuvuye mu nyeshyamba tukaba tubaye none turi leta, indi imfungwa wafashe washyize hariya zimeze nabi, zigize hari ibintu umuntu yibuka cyangwa atekereza akumva n'umwuka wo kubivuga arawubuze, aho ukavuga uti kuki Imana yandemye kugira ngo ndebe ibi bintu byose birimo binca mu maso. Hahirwa amahirwe rero abo bana bavuga ngo barajya gusuhuza Perezida Kagame, kuko ibyo byose batabizi. Ariko umuntu ubizi se yajya kumusuhuza miki? Ubuse wajya kumusuhuza ukavuga yuko utangiye kubona hari abantu bicwa mu buryo budasobanutse, nibwo watangiye kuvuga uti ubanza ibintu bitari kugana ahantu nakekaga. Naho ngaho nicyo kibazo nari nkubajije. Tukaba rero wafata umunota umwe noneho ikiganiro cyari icyo kugira ngo turebe wowe ubuhamya utanga ku bijyanye n'imiterere y'ubutabera wanyuzemo mu Rwanda. Umunota umwe usoze, noneho tuzongera tugutumire tuganire mu buryo bunonoseye, dufata duca nko mu bintu navuga kimwe mu byo wagiye unyuramo, wadusobanurira mu rwego rw'amategeko. Urakoze Murindahabi. Ubusanzwe umunyamategeko avuga amagambo abiri, irya gatatu akatanga reference y'ingingo y'amategeko, ariko siko byagenze muri iki kiganiro, kuko twavugaga muri rusange ishusho y'ubutabera n'ishusho y'ibibazo biri muri kiriya gihugu. Ubutaha rero ubwo wenda nibwo hazabaho ikiganiro koko nk'umunyamategeko. Nkaba rero nshimira mbere na mbere wowe Murindahabi na bagenzi bawe mwabashije kuntumira muri uyu mwanya. Ngashimira n'abanyarwanda bose batwumva ndetse n'abazatwumva muri iki kiganiro. Nkaba mbasaba kwihangana no gukomeza kwizera, ariko kandi nkabasaba gushyira hamwe
no kumva ko ibintu byose bishoboka igihe umuntu aba agihumeka. Ntago biriya bizahoraho, bizashira nk'uko n'ibindi byashize. Nkaba nsabira abo bana bakiri batoya ko Nyagasani yabafasha bakamenya ukuri, igihe kizagera bigishwa ukuri. Nkaba nsaba n'abakoreshwa ibibi babizi babishaka ko bakwihana. Kwihana, ukatura ukihana birasanzwe. Nabo nibareke gukoreshwa ibibi, ibitakurimo wibikora, ibyo utize wibikora, ibyo utemera wibikora, ibyo ubona ko ari bibi bireke. Ndabashimiye bwana Mulindahabi, murakoze. Urakoze cyane Andre Kazigaba. Nibutse abadukurikiye yuko uri impuguke mu mategeko, ukaba kandi warakoze umurimo nk'umuhesha w'inkiko mu gihe cy'imyaka isaga 10 kuva mu mwaka wa 2007 kugeza mu mwaka wa 2016. Ni ukuvuga ko hashize hafi imyaka 2 gusa uhagaritse uwo murimo. Wakoze cyane, turakwifuriza ibihe byiza. Murakoze cyane Mulindahabi.